reka mvuga aka kantu. Ibyo ngiye kuvuga ni ibintu nanyuzemo, ni ibintu nanyuzemo ariko ku bw'imbaraga z'Imana ndetse n'ubushake buke nari mfite bwo guca muri ibyo bintu mbasha kubivamo njyewe ubwanjye nirwanyeho. Kera njye nabaye ku muhanda nkiri mutoya hagati ya 1996 kugeza mu 2000. Ndagira ngo mbabwire ko kiriya gihe ubuzima bwari bworoshye, ntabwo nababeshye. Ubuzima bwari bworoshye kuko ababizi murabizi twanyuranye muri ubwo buzima. Iyo wabaga reka mbaye nk'urugero rworoshye, iyo wabaga ufite amafaranga ibiceri bitatu by'ijana, ubwo ni amafaranga 300, wajyaga muri resitora ari mu ibereshi abatahazi ni hano i Nyamirambo, ruguru y'isoko ry'i Nyamirambo, waragenda gukaka ubugari busonze neza buhiye, bakaguha isosi irimo inyama, bakaguha n'ibishyimbo ku ruhande. Ese uyu munsi mu Rwanda hose ari aho wajyana ibiceri 300 ukabona ipura nk'iyo ngiyo? Twarisumaga, icyo bita kwisuma. Washoboraga mu gitondo cya kare nka 12 kuba uri ku muryango w'isoko rya Nyamirambo. Ndasuhuza abamama bose natwaje ubwo babaga bavuye guhaha, nkabatwaza nkabagereza ibyo mbatwaje mu rugo, bakampa ibiceri bitewe n'aho ubijyanye. Hari uwaguhaga ijana, ijana ryari ryinshi my friend. Hari uwaguhaga 200, uwaguhaga 500, ubwo washoboraga kumara icyumweru cyose urya nta kibazo ufite. Ndagira ngo mbabwire, ntago ndi kurata se cyangwa se ntago ndi gusobanura uko ubuzima bw'icyo gihe bwari bumeze n'uko ubw'uyu munsi bumeze, ariko icyo nshaka kwivugira ni iki ngiki. Igihe ntago cyari iki kugira ngo ubuyobozi bw'igihugu cyacu guhera kuri mudugudu mukuru w'isibo kuzamura kugeza kuri perezida wa repubulika nyakubahwa Paul Kagame, umukandida wacu w'ibihe byose, ndetse n'abo bafatanyije kuyobora iki gihugu, natwe abanyarwanda muri rusange. Ntabwo igihe ari iki kugira ngo turwanye homeless ariko bakiri batoya, abana bari ku muhanda. Ese ibi bintu ntago byacika dufatanyije twese nk'abanyarwanda? Kuko njyewe ntago numva ko nabishyira ku mukuru w'igihugu gusa cyangwa se abafashtanyije nawe kuyobora iki gihugu, kuko igihugu ni icyacu, abo bana ni abacu, sibyo? Ntago twafatanyiriza hamwe abana bakava ku muhanda burundu? Ese njye nifuza ko hasubiraho, ni icyifuzo mfite, nifuza ko hasubiraho uburyo bwo kwita gukura abana ku muhanda, kuko busa nk'aho bwasinziriye. Abana bari ku muhanda ni benshi kandi noneho ni batoya cyane, urumva? Bitandukanye n'ikihe cyacu twe twari bakuru, ariko noneho dufite abana bato cyane bari ku muhanda. Dufite abana b'abakobwa. Njyewe igihe nabaga ku muhanda ntabwo twari dufite abana bo ku muhanda benshi b'abakobwa. Oya, njye nashoboraga no kumara n'ukwezi nta mukobwa mbonye uri ku muhanda nka mayibobo cyangwa se uri ku muhanda uba ku muhanda. Ariko uyu munsi abana b'abakobwa barahari benshi ku muhanda, sibyo? Ndetse harimo n'abafite abana babyariye aho ngaho ku muhanda, kandi iyo mubashije kuganira usanga ataranayitewe n'umuntu wenda wo hanze cyangwa se wo ku ruhande, n'abo bana bagenzi bari ku muhanda bamuteye iyo nda. None ndi kwisabira ibi bintu mvuga ni ibintu nabayemo, ni ibintu nabayemo, nzi ingaruka zabyo, urumva? Ndetse ntago natinya kubivuga kuko uyu munsi ntago nkibirimo. Maze n'imyaka myinshi navuye ku muhanda mu 2000, ariko imyaka ine nahamaze ubwayo ni nk'imyaka ijana ngiyewe ntekereza ko naba narahamaze. Umuntu ashobora kutabyumva bino bintu, ariko ababyumva barabyumva n'ababiha uburemere barabizi. Kuba ku muhanda ntago ari ikintu my friend, ntago ari ikintu, no kuhaba uri umwana mutoya si ikintu. Icyo nshingiraho ni uko uyu munsi bigoye noneho kugira ngo bari abana bari ku muhanda babashe kurya. Ahangaha noneho turemeranye, nabahaye urugero rw'ukuntu kera twe tuba ku muhanda ibiryo byari byabonekaga mu buryo bworoshye, urumva? Ndetse abantu bari bagifite n'impuhwe n'imbabazi,
ntago nababeshya wajyaga mu rugo rw'umuntu akakugaburira sibyo ariko uyu munsi ni bangahe barimo bajya ku muhanda bagahamagara bari abana bakabagaburira uyu munsi ndagira ngo mbabwire kiriya gihe cyacu twebwe twatwaraga ibishingwe mu ngo z'abantu bakatwishyura cyangwa bakaduha n'ibyo biryo ariko uyu munsi hari amashyirahamwe cyangwa amakoperative ashinzwe gutwara ibyo bishingwe icyo gihe cyacu twe karakaza uba gufite nk'ingo nka 20 utwarira ibishingwe kandi buri bishingwe utwaye ukishyurwa amafaranga ntago mwumva ko bari babayeho neza ntago mwumva ko uburyo bwo kubaho bw'abana mu muhanda bwari buriho none se niba uyu munsi bigoranye kubera iki tutafata none tutafatanyiriza hamwe nk'abanyarwanda kugira ngo abo bana bave ku muhanda nyamuneka ibi ni ibintu bigoye kandi bitoroshye ndetse byangiza hazaza y'igihugu cyacu duhakurukire rimwe nk'abanyarwanda iki kintu tukirwanye urumva dufatanyirize hamwe aba bana bave ku muhanda burundu icyo tugomba kureba cyambere ibintu biri gupfira mu muryango kuko niba umwana ajya ku muhanda afite imyaka 4-5-6 ubundi uwo mwana akabaye ari mu rugo ariko umwana niba ari ku muhanda bivuze ngo mu rugo niho birimo bipfira umuryango ministeri y'umuryango nyamuneka ministeri y'umuryango iki kintu mukirebe murebe iki kintu kuko giteye ubwoba urumva giteye ubwoba kubona umwana akubwira ngo papa arataha agakubita mama rimwe kabiri gatatu papa arataha yasinze akadusora hanze nge na mama uri kumva ukumva umwana arakubwiye ngo mama yarigendeye na papa yizanira undi mugore uwo mugore nta nkunda aranyanga ndetse aranyurira ora nyurira mama umwana ubikubwira wareba ugasanga afite imyaka 7 ibyo bintu murumva bidateye agahinda ese ministeri y'umuryango ni iki murimo mukora ni iki muri gutekereza kugira ngo ibi bintu bihinduke urumva duhiriye mu midugudu aho dutuye kubera ko biri kugira ingaruka ku bana biri kugira ingaruka ku Rwanda rwo hazaza kenshi ngiye rero iyo mvuga ibintu nk'ibi mba numva navuga byinshi kuko iyo ngeze noneho ku kibazo cy'abana baba ku muhanda nyishyiraho noneho nkumva mbega kibaye nk'icyanjye ariko mu by'ukuri nta kintu ufite cyo kubikoraho urumva nta na kimwe pe ubushobozi mfite bwo kuba na kuvuga ngo wenda ngo ndubaka ikigo ngiye nifata abana mbakure mu muhanda mbashyire muri icyo kigo mbiteho ubwo bushobozi ntabwo mfite urumva ariko ngiyewe mufite nabikora kuko ni ugufasha igihugu kuba twakemura icyo kibazo sibyo ariko mu gihe ubwo busobozi ntabufite nzakomeza kuvugira abano bana bari ku muhanda